Se mwebwe ko mwatinze? Ko miribagiwe? Nimwicare mbabwire inkuru y'incamugongo, gusa nimukuke umutima, nta muntu wapfuye. Mwana barapfuye. Oya, nimukuke umutima. Wese apfuye hari ikibazo? Mwebwe nimuceceke mwumve ikiriho. Uyu mwana mureba hano, gusa mwemere ko Imana idukunda. Iribagiwe ya Mana ireberera imfubyi, ikareberera abapfakazi, ikarebera abatagira kivurira. Ni ukuri kw'Imana iracyaduhanze amaso. Uyu mwana Nyirantambara yamuhaye mission, nako Rugema umugabo babahurije hamwe bose hamwe na Fabiola, bose mbese bakoze inama ngo uyu nguyu azajya gusaba akazi kwa Rurangirwa ko kumubera secrétaire, ngo narangiza azafate uburozi abushyire mu mazi cyangwa ikintu cyo kinyobwa azajya aba yamuteguriye, cyaba ari icyayi cyo muri ofisi nyine, bya bindi bafatamo ka cyayi, ngo azahita aminjiramo uburozi ngo amwice. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ese mwebwe murabona biraza kugenda gute, ko mubona yuko umugambi wa Fabiola ndetse na mukuru we Nyirantambara, uwo bari bapanze batumye umukozi wabo ngo aze kuba yajya gusaba akazi kwa Rurangirwa, ndetse azabe yamuroga kugira ngo abashe kuba yamwica, ndetse bazamuhe uburozi azamushyirire mu cyo kunywa cyangwa se icyo kurya icyo ari cyo cyose azashyira mu nda abashe kuba yamwica? Ariko umukozi ngira ngo mwabonye yuko yagize ubwoba, yanga kuba yanga kuba yakishyiraho ayo maraso, aravuga ati reka njye kuburira Iribagiza ndetse mbibwire na mama wa Cyusa kugira ngo babashe kuba bagira uko bamubwira, baburire na Rurangirwa kugira ngo abimenye yirinde, kubera yuko ngewe sinabasha kuba namuroga, ndetse turebe n'icyo twabasha kuba twakora kugira ngo Nyirantambara na Fabiola murumuna we batabasha kuba bagirira uwo ari we wese nabi, batabasha kuba bakora icyo ari cyo cyose kibi. Ndetse ngira ngo mwabonye yuko umugambi bawumenye, umuryango wo kwa mama Cyusa bawumenye, ndetse na Iribagiza arabimenye. Igisigaye ni ukubimenyesha Rurangirwa, tukarebera hamwe igikurikira. Ni muri ubwo buryo rero tugiye kuba twarebera hamwe agace gakurikiraho, tugiye kuba twakarebera hamwe rwose. Ngira ngo wowe tugeranye kuri uyu munota ukaba uri kubasha kubona iryo jambo ryanditseho subscribe hasi, rikandeho ubundi ufungura ko kazogera kugira ngo tubashe kubana 5 kuri 5, ndetse ube wajya no muri comment ugire icyo utubwira, niba hari umukinnyi muri ino filimi ukunda ube wamutubwira, ndetse ubashe kuba wanamusuhuza. Niba kandi ntacyo ufite cyo kwandikamo ube wasigamo na emoji z'umutima, nazo naribi ni bimwe mu bituma tubona yuko dukurikiwe 5 kuri 5, ndetse natwe bikadutera ishyaka ryo gukomeza kubaha ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. So dukomeje rero nkuko tugiye kuba twarebera hamwe agace gakurikiraho kuri iyi season ya 3 iyi filime Inzira y'Umusaraba episode ya 68. Mbere na mbere ngira ngo mwabonye iby'umugambi wa Nyirantambara na Fabiola murumuna we, uburyo bacuze umugambi ndetse bakaba baha misiyo umukozi wabo ngo ajye kuba yajya kuroga Rurangirwa. Ndetse ariko mwabonye yuko Nyirantambara yaba na Fabiola bose bari bafite ubwoba, umwe ari kubihigika ku wundi, undi akabihigika ku wundi, kandi nyamara igitekerezo cya nyacyo kiba cyaturutse kuri Rashitani ngo ni Fabiola. Ngira ngo muramuzi, Fabiola niwe nyiri bitekerezo, mastermind, niwe nyiri bitekerezo bibi byose bibaho cyane, niwe ugira ibitekerezo bikarishye ndetse akagira n'intekerezo cyangwa se ibyiyumviro bibi cyane bishobora kuganisha abantu mu kaga, ndetse we nta n'impuhwe agira, nta n'ubwoba agira. Ngira ngo mwabonye rero ibyo bapanze, bagatuma uriya mukozi wabo ati uzagende wigire sekreteri wuriya mugabo Rurangirwa, ndetse ubashe kuba wamuroga cyangwa se ubashe kuba wamwica. Ariko ngira ngo hamwe n'amasengesho ba Iribagiza basenga cyangwa se na mama Cyusa asenga, ngira ngo mwabonye yuko umutima w'umwana w'umukozi wamwangiye, ndetse akaba yahita yirukanka akajya kubwira mama wa Cyusa, akamubwira ibyo ba Nyirantambara bose bamubwiye, akamubwira buri kimwe cyose ati Nyirantambara ndetse na murumuna we Fabiola bantegetse ibi ngibi, ati kandi sinshaka kuba inkora amaraso, sinshaka kubarirwaho amaraso ya Rurangirwa. Ndetse ngira ngo mwabonye ku rundi ruhande ukuntu Rurangirwa muri iyi minsi atamerewe neza, kubera yuko ngira ngo mwabonye yuko imigambi myinshi mibi bari gupanga niyerekeye kuri mugabo ngo ni Rurangirwa, kubera yuko na Kanyana mwabonye yuko yanangiye umutima aravuga ati njyewe sinakiyunga na Sylvie, yarantwariye umugabo. Ndetse ngira ngo mwabonye yuko yanakuriye inzira ku murima uwo bita mama we, mama Kanyana, aramubwira ati njyewe mbere hose najyaga nkunda gusenga nkiyegereza Imana, umutima wanjye ukaba wumva ushakisha Imana cyane, ariko kugeza kuri ubu ngubu biri kugenda binanira kubera yuko uriya musore ndamukunda cyane, nta n'ikizambuza kuba namukunda kandi nzabirwanirira. Ibyo wowe uba umbwira ubu ngubu narakuze, nta kintu wambwira kubera yuko ikintu nkunda ngomba kukirwanirira, kuko no mu ijambo ry'Imana Kanyana aravuga ati no mu ijambo ry'Imana haravuga ngo nubura ubwenge nzaguta. Ati rero ubwo rero singomba kubura ubwenge ngo babe bantwara umugabo ngewe nifuza, kandi niyo haza n'undi ngewe sinamukunda kubera yuko nkunda Rurangirwa. Ubwo rero ntago ngomba kugira icyo naba nahuza n'uriya mukobwa ngo ni Sylvie, kandi Sylvie ari we muntu mubi wantwariye umugabo. Mwibutse aho tubashije kuba twagirana kuri uyu munota, kuba wareba iryo jambo ryanditse hasi subscribe ukaba warikandaho, ndetse ukaba wanajya no muri comment ukatubwira uko wiyumva, cyangwa se ukaba watubwira umukinnyi urimo hano ukunda kurusha abandi muri iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nibwo rero tugiye kuba twarebera hamwe aka episode kagiye gukurikiraho kuri iyi filime yacu Inzira y'Umusaraba. Ariko nyuma y'ibyo ngibyo ngira ngo mwabonye yuko hajemo ibintu bya procureur ndetse n'ibintu byo kujya mu buyobozi, ndetse bari gushakisha n'umucamanza kwa mama wa Cyusa kugira ngo babe bakishyurira uriya mukobwa Iribagiza, kugira ngo babashe kuba babasha kubona uburyo basohora Rugema cyangwa se bakamukura muri iriya mutungo ye we n'umuryango we, ariko nagariye ahubwo ni imitungo ya Iribagiza. Ndetse babasha kuba banategeka Rugema kwerekana mama wa Iribagiza aho yamushyize, ndetse amuzane ahure n'umukobwa we Iribagiza. Bizaba ari ibyishimo cyane, niko bizaba bimeze mu ka episode gakurikiraho, kubera yuko imipango yose bapanga isigaye ibapfubana. Imana iriho, niba wizere yuko Imana ikora rero jya muri comment wandike amina amina, kubera yuko imipango yose abo kwa Rugema bapanga yose Imana iri kugenda iyiburizamo. Hagati aho ngaho tunasenge Imana ku buryo Kamarade atari buve muri uyu mukino, kubera yuko Kamarade aramutse avuye muri uyu mukino na Emile yawuvamo ndetse yacika intege, ntago yaba akibashije kuba yafasha Iribagiza muri uru rugamba arimo, kubera yuko yabuze Kamarade. Ntago bishoboka kubera yuko Kamarade niwe urota inzozi akazirota kandi zishobora kubimamo, akaba yabwira Iribagiza akamuburira, ndetse akabwira Emile ati tubigenze gutya. Gusa hagati aho ngaho umugambi wo kuba bashimuta Rugema bari bakiwukomeje, nubwo umugore wa Kamarade yaje akavuga ati ugomba gutaha kubera ko njye n'umwana wawe turagukeneye kandi nawe uradukeneye, kubera yuko Iribagiza ntaho muhuriye, ntimuhuje amaraso, ntugomba rero kwirukanka ku muntu mudafite icyo muhuririyeho ndetse ugata umuryango wawe inyuma. Nkwibutso rero tugeranye kuri uyu munota, kora subscribe ufungure inzogera, ujye no muri comment ubashe kuba wagira ikintu utubwira. Ibitekerezo byanyu biba ari ingenzi cyane kugira ngo tubone ko tuba tubanye gatanu ku kandi dukomeza n'inzira y'umusaraba.